Nuko iryo jambo ntabwo ari Imana ihari, ni igiti cyari gihari bagira ko bakurutsa bakabyara, ntabwo ariko ari Imana, ni nk'ishaba mbese bagiraga. Ni ukuvuga ngo ni ku ishaba y'abagore. Ni ku Mana y'abagore kandi bagira bakabyara. Wenda ngira ngo urambwiye, ndakubaza nti ese aho mu Budaha urahambwira ngo harahari, ese niho ukomoka? Kuko urumva niyo barahakwitira ngo Nzayabadaha. Njye niho nkomoka nyine, urumva se Nzayabadaha, Nzayabadaha, Nzayabadaha. Burya umuntu witwa Nzayabadaha, hari iwacu hari amazina menshi yatwega yewe rwuriya, sinzi biramuka mbakirirehe ngumye mbarebe ndotabadaha ba nyina zaka, usibye kuba bihagaritse kuvuga amazina y'amagenurano. Amagenurano. Urumva sinzi biramuka mbakirirehe ngumye mbarebe ndotabadaha, ni nk'amazina mbese y'abagore ba kera uko baga. Nyiragisoroma ndandura, koya ka mugabo, shinga dushingurane, pfumbata ntiburacya, urumva mwayo mazina nyine yabo ngabo. Urumva ko yakamugabo ari umuntu, ariko ubu ngubu umugore w'iki gihe cyangwa bagakora bakaba. None se wenda nabonye uzi no kubyina, ese uri umuhanzi ahari? Nange ni umuhanga mu byo kuririmba. Ngaho turirimbire. Inyoni we zihagaze ku rukoma, zihaza amakoma, ziratangira zisaba Uwiteka turagushima cyane bikomeye, turya imineke tukarya n'inyama, ntiduhinga ntitworora, zihagaze ku rukoma, zihaza amakoma, zihaza amakoma, zihaza amakoma, zihaza amakoma, zihaza amakoma. Agasigaye ni akahe? Cyan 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 cyan. Nageze ndabona nateze umukobwa, nateze imodoka kuva mu gitondo none nayibuze, kubera tombora nimugoroba mbona agatoyota, nakuriranye n'ibyishimo byinshi ngira ngo namubonye, ubwo nkikigera banyakirana agasuzuguro, ngaho zishigira mumvire mu nzu utarabona ishyano, nayisohotsemo numva nabona naziyongana, rwose icyambabaje gafotokanye namuhaye. Izo ndirimbo ubundi wazize ryari? Njyewe se urumva umuntu ndakubwira n'ubwenge mu bwonko niba mu maso. Nyoko aracyaroga sha, aracyasabiriza niko sha, nyoko aracyaroga. Abatindi basa nk'imu zabo sha, uzapfa urwo ngurwo rwose kuko peyi sinakurangiye umugore ngo harya yabonye mbese yabonye umugore avuye kuri alimatasiyo arabeshya ngo yapfushije abana batatu. Urambwiye ngo ni indirimbo eshatu? Ndakurimbira eshatu nyine. Abantu bahoze ngo batuye ngo hagana hano imburabuturo hari abantu batatu, hano hakurya nta bantu benshi bahari. Aho ni mu mwaka wa ryari? Muri za 78, muri 80 gutyo bari abantu batatu, abantu bakarya bakamandi bakotsa ibijumba hano muri mu kishanga. Ariko ubu ngubu ibintu dore byarahindutse, ugasanga abantu baragerekeranye, ariko ubu ndore abantu bamaze kumenya iterambere. Ibyo mvuga ni Kigali cyo ndirimba. Iyo ndirimbo ndimo yo Kigali igituma nyiririmba kugira ngo abantu bayumve. Uwo muzahura kakubaza mbese Kigarubu wifashote, uzamusubizote nta kibazo, dore imihanda yarakozwe, reba serikere siporotive, aho abayobozi bakinira, reba rise irahari, hari abakobwa b'inkumi, hari abasore bahanitse, uwo bitaga karakonje ubu yitwa karashyushye, cya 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 cya. Ako ni akambere. Ako ni akambere. Ese ubundi urambwiye ati ngende umuhanzi, ibi bintu byo guhanga indirimbo ubundi wabitangiye ryari? Ndebe nyine uko muco kugenda uhinduka niko abantu bagenda bahinduka. Yego nyine ahinduka abategetsi nahinduka amategeko, uragenda ubihinduka, ariko ukavuga ibintu byiza byumvikanye. Urumva? Nibwo nkemvuga. Urumva? Nk'iziriya ndirimbo mpimbira abanyarwanda kugira ngo bazamenye n'umuco, kugira ngo bazamenye n'ibyo ari byo. Ijambo ry'ibanze urumva ko baba baseye inyuguti zigenga igihugu ni 24, usibye ko bashyiraho Icyongereza ariko Ikinyarwanda nacyo kigomba kwiga. Ijambo ry'ibanze, ubukwe buhire, ceceka twumve, oroshya amagambo, zazana icyayi twinywere, fefe yasetse, erega byabaye byiza, jijukira iby'urugo rwawe, tekereza neza, twarabimenye, barabimenye. Ugashyiramo n'ikinimba. Ugakubita ikinimba. Ugakubitamo n'ikinimba. Ese ubundi wambwiye ngo ukomoka mu Budaha. Hano mu kanya nigeze kumva umuntu avuga ngo uva ku Kibuye n'amaguru ugataha i Kigali. Nibyo koko? Amaguru se ari kontere y'amaguru se kwiba mu nda utari utagiraniye. Ubu ntabavuye, usibye ko ibintu birimo kugenda bihinduka. Ubu ntabava ku Kibuye bakaza amaguru se ari kontere y'amaguru iba mu nda. N'amaguru yo yanagenda. Ni ukuvuga ngo wariye nta kibazo. Basigaye biruka mu muhanda bagenda kugira ngo inda zitambuke. Bamenye umuco. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari ukubacyura. None se koko oya utabeshye. Uva ku Kibuye n'amaguru ugataha i Kigali. Hari Gitarama hariya. Gitarama ngo hagenda iminsi ibiri. Nase nge ntabwo ari ukubeshya. Neza uvuye ku Kibuye ntiwaze ukora hano Zanduga ugiye gupagasa kera niko bagendaga. Uzi ko amanyene nakubwiye nta maguru nta kontere agira. Kontere y'amaguru iba mu nda. Burya amaguru arusha imodoka kugenda. Yes. Kuko ushobora uraba n'inshuti. Cyo gituma bagiraga n'inshuti abantu ba kera ukamenya aho ucumbitse uti muri cyo gituma bahanaga inka. Bakanamenyana. Ariko bajya gucumbika hano ngo dore cya gisambo. Ukakwirukana ngo uzane ibyangombwa. Ukagira ngo uri ingegere. Ubwo rero umuco nibyo mvuga ntibyari umuco bigiye kubico ukagenda bihinduka. Kuki kubera abantu bamenye imodoka ntabwo wacumika ngo umuntu akugire neza aguhe n'ibiryo ngo azakwiture. Ntabwo ngo dore ngo yangegera ngo dore nimo kubwera bwera. Yego. Nta ariko rero nuko nyine indwara mukoro karabe nayo irimo kugenda ihindura ibintu. Ngo bayita mukoro karabe. Mukoro karabe. Karabe. Mukoro karabe nayo igiye kurikora mu bakire. Baga kugenda n'amaguru bazagira aho bagende kubera konsekanse nyine bahura nazo. Azagira abure cyarya abure na risasi ye muri aho ye ntacyo mwaraje aho ngaho. Yabuze risasi. Yabuze risasi nta kajomba wagira kubera ngo indwara yitwa mukoro karabe. Ubwo mukoro karabe ntago ndimo kubyo nini. Iriya ndwara ngo yaje mukoro karabe yabaye igike. Iriya bita corona. Ngo iba ari corona. Indi itumye wambaye agapfukamunwa. Ngo ni mukoro karabe. Ariko si agapfukamunwa mundi nakavura indwara cyangwa nakakingiza amazuru. Nakarinda indwara. Abakobwa ko bazabihomberamo ra. Bazabihomberamo bati. Bamwe bafite amazuru meza cyangwa amenyo. Ugenda bayapfutse. Ugenda bayapfutse cyangwa ibihanga. Abamajimbiri. Urumva kazabafasha. Ndabona abantu babi ahubwo bazabyungukiramo. Nuko nyine amajimbiri ab'imisaya mibi ab'imihanga bazabyungukiramo. Nuvuga ngo barabipfuka ntubimenye ko bifite. Ndakada. Abantu bararakaye ubu ngubu hariho n'abajeni narakaye njye mfite ibiryo ngo zarambyirire kandi abona ntabyo mfite. Niko yakubwiye. Urumva zanambyirire nabo yari yawariye ati bire ngo mbyirire bagakuraho. Nuvuga ngo yarakubajije ngo ese ngo ufite ibyo kurya? Aho mfite ibyo kurya. Turaho. Ushaka gusuza n'abaturanyi basuhuza. Muraho wanjye. Uriya mugabo yambeshye inka uzajye mu Mutara. Yakubeshye inka. Yambeshye inka, ni umugabo wambeshye inka. Kandi wakuye n'ubwatsi. Yibare kuzanyereka imbogo. Ahubwo nagize umuntu yambeshye inka mukora ubwatsi. Wakuye ubwatsi kandi sakindi. Sakindi naguze igazi ebyiri za byeri. Amenka. Avuga ngo nzajye kuzana ngo nzagende ngo tuzagere mu Mutara yime yabari kunyereka imbogo zikandya zari kuntera amahembe. Ariko umuze barambwiye ngo buriya uretse nuko numvisha uririmba n'akaririmbo gashyamo n'udufaransa ngo burya ngo wabaye ngo n'umugoronome. Nibyo koko? Njyewe nagiye kwiga nahemberwa hano muri Osiri Cafe nabo birimo. Nuko nyine hari abantu babona abantu bikora imitwe bagira ngo ni amateka tukagira ngo nta bwonko bubamo. Hari abantu babona bayikura imitwe bagira ngo nta ndege nta bwonko bubamo. Burya kuba wambaye neza umuntu ashobora kwambara neza ari umuntu mwiza. Bamweza kujya muri Yesu ugasanga agiye ku ruhande kubera ubucucu. Ahubwo nyina abona imukoro karabe ahubwo izadusigira ubukene cyane dusigire n'abana batumva neza. Urumva kwambara neza ntabwo ariko kumenya ubwenge. Ndakubwira n'ubwenge buba mu bwonko ntibuba mu maso. Dore amaguru nta compteur agira, compteur y'amaguru iba mu nda. Nicyo gituma uva ku Kibuye ugataha i Kigali. Iyo ubana n'umunyabwenge, umunyabwenge wabana n'injiji ukaba injiji. Urumva? Iyo ubana n'umunyabwenge, umunyabwenge wabana n'injiji ukaba injiji. Yego. Urumva? Hari abantu bakunda kwiyahura bashaka kurwana bagira gute, ariko ugenda gake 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 gake. Ese muze, urabona uravuze ati wavuze cercle sportif, uvuga he? Ndagira ngo umbwize ukuri, wageze i Kigali ryari bwa mbere? Muri 78. Muri 78. Ni iki cyagutangaje ukigera i Kigali ukavuga uti iki gatuma uhita uhaguma? Cyangwa niho wagumye n'ubundi wagiye usubira? Nagiye gusangira n'abisilamu. Igitimo cyashimishije cyane, abisilamu burya barya neza, basize isahane bazana n'ubugari, ngo cyayi rangi, ngo cyayi mwoto, ngo cyayi maziwa, ngo mwana haramu, baranatukana mu cyayi. Batukana ngo no kuri kuba i Kigali no kuba muri university. Ushobora gusangira Kigali ni ishuri. Kigali no kuba muri university. Cyayi rangi, cyayi mwoto, cyayi maziwa, mwana haramu, akaba aragututse, wagira ngo ukumva ibyo agututse, wagira ngo ukajya kwigisha abanyarwanda uko bimeze. None reka turirimba akaririmbo. Banza umbwire. Ni ukuvuga ngo wageze i Kigali muri wambwiye muri 78. None se kuva icyo gihe uracyahari i Kigali? Byageze aho ngaho njya mu cyaro, ngezemo umugore nyine barampindutse ba conséquence. Uzi ko abagore batsinze nta sasu nta mbunda, babaye intebe yo kwicara kugira ngo bamwe bicare bayihagararaho, aho kugira ngo ujye kwicara n'umugore wamuhunga amaguru nta kotera agira, kugira ngo ujye burya gereza ni muri muna w'urupfu, aho kugira ngo ujye guhangana n'umugore wagenda wajya kuri ukareba kuri ukazabona na nyuma. Wenda dusoza, wambwiye ngo ukunda kuririmba, ndagira ngo ndirimbe akaririmbo ka nyuma ubundi dusoze, ubundi tuzongere tuganire ubutaha. Nanjye nakurimba keza. Ushobora ndirimbira kabi, ushobora no guhura n'umukobwa cyangwa mu mwabonanye kera. Nari naramubengeye inyuma y'inzu, sinari nzi ko imbere harimo robine. Umuntu ashobora kukwibeshya, ashobora kukwibeshyaho agira ngo uri umukene. Nari naramubenze yo kanyagwa, sinari nzi ko azagura moto. Ayiye ndi wokabya, nzakugurira ishati n'ikabutura, mugesiremo babyita rotoroso. Urabeneza uzabeneza kuva bakubura moto. Numva rero none se muze, urabizi turi mu isi mu Rwanda rurimo urubyiruko rurimo n'abasaza. Iyo bavuze ngo umuco waracitse, ese ubona waracitse cyangwa umuco uracyahari? Ye, biterwa na vision uko umuntu abyitwawemo. Nibaca umugani ngo mbere ko unamagize umugenzi ubanza ukareba nyina umubyaro wari we. Hari ubwo ushobora kujya kureba umuntu mukaramagenza ngo yema ngo ari kuri touch, bari kuri televiziyo, wamuzara akaguhinduka akakubera conséquence, ugasanga utwaye ibyawe byo mu nzu, ugasanga aragurutse aragiye. Nyine abatabizi bicwa no kutabimenya, ugenda ureba kure. Ngaho ugira inama urubyiruko nyine rw'uyu munsi. Abana b'iki gihe ni ukureba kure, ukareba iminani y'abana ni ukwiga, bakiga bagasobanukirwa, bakareba icyo bareba neza icyo ari cyo. Ntufate inkoko ngo uyite inkware, cyangwa ngo ufate intama uyite impyisi, ukareba ibyo ari byo. Nawe rero kuvuga ngo barerwa baguhondagura ntabwo ibyo bikirimo. Polisi yarahagurutse ukubise umwana mu mitwe mikuru, ntabwo ari amategeko, harimo ubwonko. Mujye mureba neza, murebe kure kabisa. Ni ukuvuga ngo inama bagiriye niyo kugira gute urubyiruko? Kwiga bakareba kure, bagasobanukirwa. Iminani y'abana ni ukwiga. Dore amasambu yabaye matoya, bakiga bakareba kure, imitwe bakayikangura. Imitwe bikore ntabwo ari amategeko, harimo ubwonko. Amaguru yabo nta majandarume agomba kugenda, bakuza gukiga hakurya, nta modoka nta ki, ari gukwiga. Usibye corona ituzengereza, urumva? Yego nta butaka bwanga umupfu uzapfa azapfa, usigaye asigare, ariko ntimugatinye. Nta butaka bwanga? Nta butaka bwanga umupfu, n'uruhinja rurapfa. Nubwo haruha igikoma cya nido ruragenda. Umwanzi nta cacurwa, umwanzi wahetse ku mazi ntava inyuma. Umwanzi ntabwo ajya acacurwa. Inyoni bakayazuma yapanya. Bakayasupu yapanya inshengesho, ariko narivuze baryumva. Ivuga uti meza turagushima cyane kurukomeye, twavuye mu nabandi twambaye ubusa tuzasubira mu nsi twambaye ubusa. Meza turagushima cyane kurukomeye, watugiriye neza, tweke imipanga, tweke amacumu, tweke babisha. Mana Nyagasani ibyo bishimirwe. Ariko hari abantu bagiye cecekerwa, hari abapadiri bapfuye, hari impinja zapfuye bacecekerwa. Ntabwo twari beza kubaruta, ariko twari duhaye umutima mwiza urukundo tubashe kubana. Ariko umwanzi ni umwanzi, umwanzi ntacacurwa, umwanzi abatsite ku mwanzi ntava inyuma. Nkubinyonera jwigira ngo jwi bakayitebutsa mu tondo César de Mate nimba nabo kagiye gutora akajonjo kakajumba. Abazungu ntabwo ari beza, bakanasoma apanyakeruze utirinde imitego yose ya kibingo yose. Amena. Urakoze cyane. Arakoze rero cyane Nzayabadaha. Ngaho sezera abantu bakurikiye Hidden Universe TV, babwire ati bye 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 bye. Murakagira amata mugira n'abayanywa amafaranga. Amafaranga Kigali yambaye ikariso agiye kwambara n'isuku. Yego. Let's come together to heal this world. No need for dollar to heal this world. Love and humanity. Hello, just give a helping hand. Hello, if they are visually.